Hello, my people, in your channel, and you wanted tutorials. I must get creative. I'm going trap beat and step beat. I'm going to be to BPM. I'm going to mirongo ine. Then nshake sound to be gukoresha muri research. Mafoda mfite njye muri trap. Mitemo high hats ndi buze gukoresha mitemo high hats ya drill. Opening a channel rack yanjye nadinga ya sound ngandi light click nadinga amanota ubwo ni uburyo bwa mbere bwo kwadinga amanota ya trap zenye kore cut ubundi buryo ukanze light click ukaza kuri two steps. Ita byihuta ukayikora cut safe ugakora use loop tukagabanya sound tukageza kuri 60% maze ejo muri patena ejo ari muri patena ariko handitseho patena 1 akanda painting tools akaba ariyo dukoresha niyo idufasha kuba twakoroganiza patena yacu. Iyo ni bar ya kabiri ya gatatu ya kane turakoresha bars enye. Then njye muri piano roll muri control A cyangwa se n'ubundi buryo wakanda inshuro ebyiri ugahita direct ujya muri piano roll nkoreshe select tools then muri control B selecting nk'ibisanzwe hano ko nkoze y'amanota nkayuza muri za bars enye. Then aho ngaho ubona ko songs hari songs na ha pattern ariko umuntu arabanza akabikora muri pattern then ukaza kubikora export muri songs cyangwa se no muri songs birakunda byose ndajyana mbibereka uko njye nkunda gukoresha pattern then nkaza kubikora export then nshake crop nadinge crop yanjye nyikore cut it save iyo nta kintu ndi buhindureho nadinge inota ryanjye. Buri gihe wadinze inota ugomba kumekinga shuwa ko wakoze cut it safe kugira ngo hataza kubamo delay cyangwa se sound ikagenda ivuga nabi. Ndeneze kuri channel rack uko muri kubyumva hari n'ubundi buryo uje hari hejuru n'ubundi kuri drop down ubona za sound zose uri gukoresha nyine za sound zose wagiye wadinga uje kuri drop down handitse drill nadinga roll hi-hats nuko mubibona ndakanda heya kuri sound ya kabiri kuri nota rya kabiri manure volume mba ndi kuregera volume nyine tu ntabwo nahera kuri rimwe ubwo zose byose byahita bizima nagira ngo sound ize guhera hasi zamuka hey, like that nk'ibyo ngibyo tu. Then dukurikizeho crashes nakoresha go to crash zo gutangira nyine beat muri use loop njye kuri snare demo snare ndi ukoreshe ubu snare ya kabiri yari ivuga fresh kandi n'umva izindi uhitamo sound aho ari amasound atandukanye ugahitamo sound wumva nyine sound ingana neza itaza gufata igihe cyo kuyeditinga ubona ko iyo nta use loop iriho urebera hejuru kuri hint panel ukaza kuri in ugahodinga ukagabanya volume yawe kuri ubona ko
snare yavuyemo yari hejuru ukayishyira ku icumi ku icumi percentage na volume ukayigabanya tugabanyije velocity yayo na volume byose nayo ukayadinga ukadinga amanota yawe Channel rack yangu yagure ushobora gukoresha scroll down yo hasi iragufasha scroll down yo hasi iragufasha cyangwa ukaza kuri ya drop down ugahitamo sound runaka nyine uri gukoresha mwashe ya selecting tools mwale control b mwale paste ndende ko ku channel rack yanjye jack indi sound guarding n'uto cyaye muri drums one shot dizen shake kick indi bukoresha kick zigiye zitandukanye harimo essential akongeye ariyo nkunda hasi yitwa tampa kick one niyo ndi bukoreshe ndarya mbere ya kick ndaryadinga ariko uko twe twakoresha scroll ni mpamvu kick bitaye bitangiranye uhita usubiza inyuma scroll down ukasubiza aho itangirira then ukadinga inota ryawe uko bisanzwe kick uradinga ukaza muri piano roll ukazamura velocity ya volume nkuko yanayizamuye kwa selecting ya sound ya rya nota rya mbere kugira ngo n'indi nota iza kuradinga ize kuba ifite velocity kimwe nk'iya mbere ndane ukagenda wadinga kick zawe bitewe naho ushaka bitewe na beat kuri mu mutwe ngaruke kuri drums one shot shake indi show indi sound bukoreshe ndakoresha grit airway ni base airway base mula use loop ni organize actually no kuri kick niko ngomba kubigenza ko kuri kick nabyo nari nibagiye kubikora yake ke sounding neza ni kwawe ku organization fresh base nyine nshyira base gihita rya base bitewe n'uburyo nagiye nshyira rya kiki nyine aho nagiye nshyira rya kiki naho nshyira rya base kugira ngo bigendane nyine nk'uko mwabyumvaga yari gusoundinga buri byiza iyo ukoze cut it safe urumva ko isi soundinga neza iri cutinga nyine beat uko bass ivuze ihita yikatinga ikata iceceka indi bass ikurikiye ko ihita ivuga neza
nkuko mubibona tukaba turi kuri C5, tukaba turi kuri C5, nzamutse hejuru nza kuri C6 muri active note, tukaba turi muri normal note. Nakora ukuntu mbigenze nta kintu cyazanditse irimo, ni control A ugaselectinga y'amanota yawe, then ugakanda control na up arrow. Up arrow itizamura amanota akajya muri active note, akava muri normal akajya muri active note. Muri active note ni bigufasha kuba wakoroganiza sound yawe, buzz yawe, uburyo ivuze kugenda. Amanota ndi kugenda nadinga hasi, izo ni extra airway, nyine ziha vibe njyana turi gukora. Ni extra airway ziha vibe njyana turi gukora. Urabibona ko tukaba turi muri C6, ndakanda control A nongere nkande control na down arrow, ihita ibigarura muri normal note. Tukaba turi muri active note, urabibona ko bass yacigaruye wa mwimerere. Natwe twagiye hejuru muri active kugira ngo tworoganize bass yacu sounding neza. Ndaza kuri channel rack yanjye nyayo setting, imibare yose nshyire nyikurikize, imibare yose agenda ikurikirana, then nze muri mixer. Iyo ni mixer, natwabonye ko kiri kuri gatanu, airway kuri gatandatu, nzera hasi nkande yonge kuri search into this track, nkande kuri 60 nadingaho infect. Turakoresha free remit, free remitter ndatanza kuri composer, kuri search nadinga muri mwe ko ni imwe ni track imwe tugiye kwa twabihuza. Dukore sustain regression muri bera kuri hand panel, ndashyiraho 80 n'ibice 40 ibiri 0 ni nta kintu ikoraho. Threes ukayimanura, sat ukayimanura, ratio ukazamuraho ugashyiraho 1.1.1, ushiduha vibe ukaduha vibration. Numva ko ndabihujije kandi biri gusandinga neza. Nkuko mubona kuri pattern, iyi pattern nta kuntu wakoroganiza sound yawe iri pattern imwe. Turaza hariya kuri pano, tuze kuri slipped by channel, bihita byitandukanya. Tuba tubikoze slipped by channel, then selecting buri sound, adding muri arrangement yacu, kuko twa arrange na beat yacu uburyo bize kugenda ikurikirana. Ndaza muri packs zanjye nshakemo sound, nagiye gushyira kwa dengaho melody. Hari uburyo bwinshi butandukanye ushatse wabanza melody ukagenda wadingaho kicks zawe, drum packs, cyangwa se ukaba wabanza drum packs ku creating, then ukaza kwa denga melody yawe ihuye na BPM wakoresheje. Then ndashaka melody mubiye ni melody ya mbere ko nayo ku BPM 140 ndayadinga. Selecting byose noneho muri control B pasting, kuko ndi buze kwadinga indi melody different n'iyambere, ni mpamvu selectinze no drums gusa, nawe selectinze melody.
nze kuri ya melodi yanjye nyi pitching era ni pitch kwa wahindura sound nyine ubugi sounding ubugi ribuvugemo kuko izi ni melody loop mba ndi gukoresha ndi gukoresha melody loop melody loop mba ndi gukoresha zo si free usanga abantu benshi bazikoresheje impamvu nzikora pitching ni kugira ngo ize gusoundinga bitandukanye bataza ama copyright nadinga yo ndi sound ya kabiri ndi guitar nayo ni kwa kundi ndayenda yipestinga nze kuri select tools yanjye gabanya volume nkuko nakoze ibya mbere ndenze na kuri pitch nayo ndayi pitchinga nana ko ngeza kuri 50 ku ijana nanyi pitching ngeze kuri 200 cents closing ndakuraho sorry ndakuraho airway ibi byose bibanza ndabikuraho nkureho kick na airway uko mubona aho kabiri ubona ko nta kick na airway biriho na gatatu handi melody yati hinduka hariho kick gusa na gatatu ni verse akane ni riff nkazara kuri hi-hat zanjye nkazigabanya nkakuraho bars zigera muri ebyiri na kick nkakuraho bars ebyiri kugira ngo ize kuziceceka ize kuhita uduhereza nyine sound nziza yo kuzibumve numva ko nkwiguyemo neza nyine tu bibutse gukora like, share, comment na subscribe. Mwabona ko BPM turi gukora 140 turi muri song. Turi muri song mode na turi muri pattern mode. Bibutse gukora like, share, comment na subscribe. Uni bridge, universe, uni referee, kuri file hari save, saver, save new version, import, export, ushaka ku importinga midi file zawe, ushaka gusavinga mp3 ukajya uyumva cyangwa gusavinga project byose birahari.